atatu yashatse gupfa arabibura, maze ajya inama yo kwiyahura. Umugabo yari amaze imyaka 30 apfuye asiga pistolet kuko yari umusirikare. Umukecuru rero yigira inama yo gufata pistolet ngo yirase mu mutima birangire, hagati aho ngaho ariko ntabwo yazi aho umutima uherereye. Yigira inama yo guhamagara umwuzukuru we wari umuganga ngo amubaze aho umutima we uherereye. Umwuzukuru we aramubwira ati umutima wawe uherereye kuri santimetero 5 uturutse ku ibero ry'ibumoso. Ati niwo mutima we. Umukecuru abaze maze arasa muri za santimetero nyine. Mu minota mike yajyanywe kwa muganga yakomeretse mu ivi ry'ibumoso kuko ibere rye ryagarukiraga hejuru yaho gato.